Ukoze ibiki? Ukoze ibiki ko ntawe wikaza? Rwa rusaza duteye gutya. Rwanda rutwara ibishingwe. Apo ne. Oya. Ni rwa rundi ruturera. Ni rwa rundi ruturera. Rwa rundi ruturera dukubise ibuye ry'umutwe. Barakwica noneho, barakwica we, barakwica. Wana uturera? Akureka nkwereke, sibyo? Imirimo y'ahangaha uri kumva? Imirimo y'ahangaha reka tuyikore yose. Tuyikore. Nayo dukora. Tubyihorere. Nayo nkoranye. Umva rero nkubwire, sibyo? Akunda gutanga imirimo yo kumesa, sibyo? Rimwe na rimwe kumesa, koza ibyombo, ibiki byose, sibyo? Reka umunsi umwe azame kumumesera. Ukumva? Nindangiza mumesere matora. Nyinike. Hanyuma najya kuyanura, najya kuyanika, bagira ngo yegeranye ku. Bazagira ngo kizacyanye ku buri kira gisaza. Sibyo? Naza ko ngukora iko tubigenza. Ashobora kumbwira ngo uri kumva ngo n'amasafuriye ngo unyoze. Nge nayafura ariko nta n'imikino ngira. Tubyihorere. Sibyo? Tubyihorere ariko amashuka n'amatora bakubita kubyinika. We Shada. Samuchen. Oui. Amana yanjye. Ibyana bijya bimenya ahantu nabikuye kweri. Mfasha, ujya umenya ahantu nagukuye wowe? Dore siko yarapfuye, nabakuye ku muhanda mwandagaye mumeze nabi. Muranyumva ibyo nabyo mujye mubizirikana. Muranyumva neza? Twabyumvishe. Ibyo mujye mubizirikana. Ibintu bimeze gute rero? Dore mbasize ku rugo. Ndagiye. Aho ngiye ni ho ntago mushinzwe kuhamenya. Ndagiye nsanga imirimo yose mwayitunganyije, mwakoze ibintu byose ku murongo. We na Samukenda muranyumva? Yego. Yego. Kandi Shada mbona Samukenda kurusha ubwenge. N'ubundi. Samukenda jya wewe witware neza. Cyane. Sawa. Rero nkubwire, sibyo Shadraka, tujye twumvahana, tujye twubahana. Vi yagihari yarakubwiye ngo jya kuzana iki? Isukari. Urabyanga. Birambabaza. Niyo mbyibuta. Gusa undi ikigoryi. Ikigoryi na bene wanyu, nubwo ndi bene wanyu ariko sindimo. Mwumvishe? Nge reka nkubwire rero, sibyo? Mva nkubwire. Ngareka nkwereke. Gabanyitiku. Usanga nanakudishe kandi petit frère urabizi. Nakuritura. Nkwereke ubundi. Sibyo? Nkwereke. Nyine uriya muntu badusize ugiye uzaturera. Umvise uko navuze? Aravuze twita ku mirimo yacu. Kandi urabizi ni wowe mutonya hano, sibyo? Rero imirimo yose ugiye kwitunganya ukoropa hano mu nzu. Ako warasaze. Yesu we! Umva se. Ngenda bikubwiye ntabyo nkora none, ntabyo nkora. Nasara atagenda no kugitsiganya. Umva umenye ko turi mu rugo rw'abandi. Nimbireka turereka tubadakubita igikuru. Igikuru baravuga weho ko wabonye yabyanze wakoze iki? Iki. Ese niwe ubizi n'umusaza ntabwo yajyaga mvuga. Papa yarankundaga ntabwo yabwira ngo nkore ibi, ahubwo niwe yakubwira ngo ukore. Kankwereke rero wa kigoryi. Hari igihumbi yigeze aguha? Inzu urayikoropa cyane. Ndakubwiye hari igihumbi yigeze aguha. Urasohora ibyobo byose cyane. Ndakubajije ngo hari igihumbi yigeze aguha? Ndi mwese. Gahombeka amabyi muri Zaire. Umva rero nkubwiye. Kankwereke. Oya. Kabe nigendeye ngiye. Ngabase nigendeye cyangwa ubitunganyije ngiye kwikoza hano hirya. Shaka ndabikora. Ngaba yicaye tuganire. Oya ntabwo nicara. Samukenda ashobora kuba asigaye yitwa nda, ariko kansubire ndebe nka kera, niba bitakimeze nka kera, ariko kanze ndebe. Garuka akujya umenya ko utari mu rugo rwawe. Icara aho ngaho. Icara tubivuganeho neza, Hagusurisha apeti uranege kubu. Akujya umenya wajya umenya ko utari mu rugo rwawe, Wajya umenya ko utari mu rugo rwawe. Apeti ndawe nusigaye umenyera. Ako nzagukanje kandi ari wowe mutonya. Nzagukanje nka shikarete cyangwa na garape mese dara toilette cyangwa dara puberi. Ako cyane nkudihe. Nkudu ubibone. Bwira se nyambi gerageza urebe. Usigaye unsiganya bigeza. Hano nakudiha. Reka nkubwire. Nakudiha ubwo. Rabe yuri mfata. Ako nkunza gukubita n'irindi. Akosha. Hano wacana. Ngaba sereka tubega n'ubundi kandi jugunya n'ubundi byarangiye. Yesu we. Ukoze iki? Ukoze iki? Wa mugabo ryabuye nari nazo riramufashe. Biriya byana n'ubundi bizanyicira rwose, bizanyicira. Kanzi n'ubu mbyirike ndabyica. Mva ko najyaga mbiha ibihano bikitotomba ngo nabi mana we. Action. Umva mani, reka nkwereke inama isigaye ni ngo so bikoze so nyine, reka nkwereke, sibyo? Byibuze naza urikumva umva rero nkubwire, sibyo? Ikintu kimwe kiri butume reka naza agasanga hano harasa neza, ibyombo birogeje, urikumva amasahani arasa neza, inzira koropye akoze kabyoko nta kintu rero dutware. Nibyo nyine nta kintu rero dutware, aho kankwereke reka tubyihorere akuri ikigo kankwereke ibintu, reka tubikore. Ariko njye ntabyo nkora, sibyo? Nanjye ntabyo nkora none, nanjye ntabyo nkora. So biteye none ngaho rero byorere, reka turareboza akakudiha. Noneho naza nawe dareba niba ari bukubita umutoya cyane bukubita umukuru, ninde witonda? Si njyewe ninde bukubise ibuye? Ninjye witonda. Ninde bukubise ibuye? Yabibonye se? Yabibonye. Ntabyo nkora noneho kedi. Nanjye ntabyo nkora noneho. Ni inzu nishaka ibisa nk'agasamunyiga, nanjye ntabyo nkora. Aho bakanagusiga hano ngenda. Umva bare 1 2 3 ntakibabona mu rugo rwanjye, ntabwo mbashaka. Mwatubabariye koko mwitsakurizana ndatamgira n'icyo mvuna nuranga. Njye nasenyine so wowe kusoka biteye. Ese ko watubabariye na kedo wakoze amakosa nawe kubisibiye ntago ari njyewe. Ariko nicyo gicucu nanzi ko cyitonda ngo none ngo mbababarire. Umva bare 1 mwagiye. Sebaso ko nta n'igihano. Nta n'igihano waduha byibuze ngo gisimbure. Igihano? Murashaka igihano? Mugaruke hano mbereke. Umva igihano mbere na mbere wese amukende. We nk'umuntu nenzi ko witonda. Igihano cya mbere ngiye kuguha wowe. Uroza amasahane. Kuko nizeye neza cya Shadaraka. Shadaraka wowe. Imirimo yose isigaye ni wowe yikora. Kora ikintu nibagiwe we. Umva Samukende, kubera ko wowe nkwizera wowe uri buze gufura amashuka yanjye rwose. Imirimo turayiranye Shadaraka, ni ubwa mbere nabona. Ubu noneho nta kibazo dufitanye nawe. Ni ubwa mbere nabona cyokoza. Wose wari ubite bacucu batwirukanye none utumye nkora ibintu byose. Ubundi njye ntabwo najyaga nkora ibintu nk'ibi ngibi ari wowe wavuga. Rega cyasiganaga gusa. Cyasigana se gusigana ako man kedi. Ubona undi umuntu mukuru yagombye kujya akora umwana ahari. Birakwiye. Ako cyokoza dukemuye ibibazo twari dufitanye nawe ne. Sha nyine rwose. Sha ariko gusigana se nabyiza mwana, ubonye ibintu byawe bitumye twari tujya kongera kuba mayibobo. Bari banyirukanye usinari kuba hehera, usinari kuranga iki. Ngatangira ibitekerezo hejuru yo kuvuga ngo wanze gukoropa ngo mfure amayito. Nakuzaranga iki we? Cyokoza boss nabimukoreye, nafuze hose. Bose nafuze. Ariko ndabona ntabwo nzongera nsigana nawe. Action. Ntabwo nzongera nsigana nawe rwose, nzambyikorera. Si ubibonye tuzaba tubifatanya rwose. Cyangwa tunabifatanya kuko uteza ibibazo rwose, uteza impanuka. Yanga buri ufashe igitosho kubita ubuse ngambwira. Noneho Action. Umva rwose. Wese Samukende wa cucu. Ko nakubwiye kumesa amashuka, nakubwiye gufura n'amato. None ndakwica. Rwose ngewe ibihano nyenda birambiwe. Uziko bampa ikindi gihano ugasanga nafuze n'amasafuriya n'ibihiko byose. Nta kazi kagureba ahantu ujya, ngiye ndigumira hano, ngiye ndabaye umwana mwiza. Imirimo yanjye nayikoze neza. Ugiye ikora ngiye kanigendera. Ukoze ibiki? Ukoze ibiki?